sita aba turi kumwe hano turabakiriye icare mugubwe neza imana ibaho umugisha abadukurikiye kuri radio o turabakiriye mwumve mikaze mu izina rya Yesu abadukurikiye kuri YouTube namwe turabakiriye mwumve mikaze turi kumwe mu izina rya Yesu imana ibaho umugisha mwese abahisemo kuza kuba imbere y'Imana mukemere irandevu y'Imana harabo batayibonye ariko abemeye kuba hano bakakira uyu muhamagaro w'Imana ubutumire bw'Imana bwo kuba hano Imana ibaho umugisha Imana ibagirire neza tugeze mu mwanya mwiza wo guturira Imana wo gutanga amaturo n'ibyacumi waba uyafite mu ntoki aho imbere hari uduseke hari abiseke mwabikoresha uyafite kuri telefone turakoresha kode akanyenyeri 182 akanyenyeri 8 akanyenyeri 1 akanyenyeri 03 70 80 washyira akanyenyeri amafaranga urwego yes Imana ibahe umugisha duturira Imana kadusenge Data turagushimye kuri Imana igira neza tugushimiye kuko mwami turi imbere y'amaso yawe turanezerewe wa munezero Dawidi yavuze ubwo ahongera kujya mu nzu y'Uwiteka yaranezerewe natwe turi hano turanezerewe mwami ushimwe kuko waduhaye uyu mwanya waturarikiye ku imbere y'amaso yawe Dawidi yaranditse aravuga ngo mu byaha niho mama yambyariye natwe twavukiye mu cyaha ntabwo twakirarika kuba imbere yawe mana twakirarikira kuba mu byaha no kuba ahandi hatari imbere yawe kuba turi hano mwami ni ubutumire bwawe ushimwe rero kuko mwami watwemereye kandi ukatwemeza ku imbere y'ubwiza bwawe mwami aya manywa icyubahiro n'ikuzo ni byawe ndabizi neza ijambo ryawe ravuga ngo ntugire urarikira ubwoko bwawe ubusa ndabizi ko tutari hano kubw'ubusa mwami ushimwe kuko mwami uje kunyuza kugira neza kwawe hagati muri twe wabwiye Mose urambwira ngo muhagarare nkunda kunyura ngo nanjye nzahanyuza kugira neza kwanjye ushimwe kuko unyuje kugira neza kwawe hagati muri twe mwami icyubahiro n'ikuzo ni byawe mana reka mwami tukweretse amaturo n'ibyacumi tugiye gutanga ubyeze ubihumanure mwami uwo umugisha bikore bisoza umugambi wawe mwami kandi abagiye gutanga bose mwami bapfumbatura igifunzi cyabaho umugisha mana kuko babibye mu butaka bwiza abasarure ndetse basarure byinshi abadafite ibyo batanga nabo mwami baremere uwiteka ubutabazi baremere icyo batanga ubwo bazagaruka imbere yawe ejo mwami n'indi minsi yose bajye baza hari icyo bafite mu biganza urakoze kubikoze ni mu izina ryiza rya Yesu twamurikize ko bikozwe amen mana ibahe umugisha dutura azafukariwe
Bye.
Hallelujah. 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 Yesu turagushimiye. Yesu turagushimiye. Tukuzamuri icyubahiro. Turagushimiye Yesu. Izina ryawe rishirwe hejuru. Turagushimiye Yesu. Gukomera n'ukwawe. Turagushimiye Yesu. Ukwiriye icyubahiro. Ukwiriye ishimwe. Ukwiriye amashimeshi. Ukwiriye impundu. Ukwiriye kuranywa. Ukwiriye gushirwa hejuru. Isasita. Turagushimiye muri icyubahiro. Turavuga gukomera kwawe. Turavuga imbabazi zawe. Turavuga imbaraga zawe. Turavuga kwera kwawe. Turavuga gutabara kwawe. Turavuga imvura yawe. Turavuga kugira neza kwawe. Turavuga kuruzinduko rwawe. Turavuga Imana mu mukumbi. Turavuga iyera hagati muri twe. Turavuga Emmanuel Imana mu bantu. Turavuga Emmanuel Imana mu bantu. Turavuga Emmanuel Imana mu bantu. Yesu mwiza. Yesu mwiza. Yesu mwiza. Yesu mwiza. Yesu mwiza. Icyubahiro kibi cyawe muri inzu. Icyubahiro kibi cyawe kuri ubu butaka. Icyubahiro kibi cyawe kuri iki gicaniro. Icyubahiro kibi cyawe mu buzima bwanjye. Icyubahiro kibi cyawe mu buzima bwa mwene data. Shirwa hejuru. Shirwa hejuru. Shirwa hejuru. Shirwa hejuru. Shirwa hejuru. Hejuru y'amajuru. Shirwa hejuru. Hejuru y'ibibazo. Hejuru y'imisozi. Shirwa hejuru. Hejuru y'amadeni. Hejuru y'intambara. Hejuru y'agahinda. Hejuru y'ubwoba. Shirwa hejuru. Shirwa hejuru Yesu. Yesu shirwa hejuru. Shirwa hejuru n'Imana. Shirwa hejuru. Uri Imana. Shirwa hejuru. Uri Imana. Shirwa hejuru. Uri Imana. Nta kintu na kimwe mu buzima bwanjye kigomba kugusumba. Nta kintu na kimwe mu buzima bwanjye kigomba kugusumba. Ubwoba nibumanuke. Ubukene nibukurweho. Imisozi yose. Imisozi yose nicishwe bugufi. Imana yanjye ishirwe hejuru. Imisozi yose icishwe bugufi. Imana yanjye ishirwe hejuru. Amagambo yose nacishwe bugufi. Ay'Imana ashirwe hejuru. Amaboko yose acishwe bugufi. Ukw'Imana ushirwa hejuru. Yesu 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 ushirwa hejuru. Bakubone. Ugaragare. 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 Umusozi muremure. Ugaragare. Imana itishira. Ugaragare. Senga, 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 senga. Ambia Yesu. Losili bosha. Shirwa hejuru mana. Shirwa hejuru mwami. Yesu nashirwa hejuru. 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 Ibyagukingirizaga bituma utabona Imana nibikurweho. Imana ishirwa hejuru. Ibyakubereye igisika. Ibyakubereye imisozi nibicishwe bugufi. Imana ishirwa hejuru. Shirwa hejuru Yesu. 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 Yesu shirwa hejuru. Yesu shirwa hejuru. Icyubahiro kibi cyawe. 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 Genda genda hagati muri twe mu bana bawe baguha icyubahiro. Genda genda muri iteraniro. Genda genda mubadukurikiye. Lesota ribosha ereba masokorama enema none masha totaya bako. Shirwa hejuru Yesu. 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 Yo Imana ishirwa hejuru.
ubwo burwayi buyenge imana ishirwe hejuru izo ntambara ziburizwamo imana ishirwe hejuru amagambo acishwa bugufi imana ishirwe hejuru marababababasa rekotoko ya babababa ereba soto ya babababa mareba siyakota mandola babababa nini wadore bosa mayaka ya babababa manalaba reko sokota ya babababa eneta ya basiniwa mandara kata ya babababa nishirwe hejuru yesu nashirwe hejuru imana ishirwe hejuru yesu nashirwe hejuru mare sokota ya eneta ya basa inini zondoreba shirwe hejuru yesu we sega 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 zamuri cyubahiro cy'imana zamuri cyubahiro cy'imana zamuri cyubahiro cy'imana zamuri izina rya yesu rihamye rihamye rivuge maraba sarabata ela bossa pela kosia ria mandone ana na zalibo ole boshia nini zandora totaya bakaya enene zandore bossa nini toya kasa ya baba baba izina rya yesu nirishirwa hejuru ahukorera ahukorera aho wicaye mu kazi kawe aho wicaye mu modoka yawe mu ofisi yawe izina rya yesu nirishirwa hejuru icyubahiro cye nikihagere impumuro y'imana nigera huri impumuro y'imana nigera huri lesato taya baba baba rekotoko ya baba baba zendele busa ya manoreba manara basheke te ya ba rekota ya maneneza aya baba sere kata ya ba enekota ka ya baba baba enesete kere bandola mariba soyaka yesayaka marebosha mandakata ka ya ba eneta tobe sandala imaraga zimana zimanukira hano imaraga zimana zikumanukira hore imaraga zimana zikumanukira hore esete kaya baba eneta ya basenera andara basha icyubahiro cy'imana nikigere mu nzu yawe mu bana bawe mu kazi kawe mu rugo rwawe maraba baba nekota kana baba zandara baba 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 senga paya bosa nini kota ya reta saya udusozi n'udusozi tukurwaha iyo misozi ikurwaha iyo misozi ikurwaha iyo misozi ikurwaha isimburwe ijugunwe mu nyanja masokata reba soya rereba baba rakataka ya baba baba zayakata ya baba baba senga ela bosha ifurahimu gisha ifurahimani kugeraho ifurahimana mu rwuri rwawe ifurahimani ifurahimana sere bosha haya bosha hili kosanda niko tayaba rika sayama otaya basha ele kota kaya baba ichiro cyo gifumuke imvura y'umuhimbi kugeraho imvura y'itumbi kugeraho esaya baba baba twamaga iyo mvura mu mirima yawe urwuri rwawe mu rugo rwawe mu buzima bwawe umva iyo mvura imvura y'imana mu mutima wawe imvura y'imana nisenye urwo ruzitiro rw'abadayimoni rukurwaho n'imvura ubwo bukene rukurwaho n'imvura uwo mwuma ukurwaho n'imvura imvura y'imana imvura y'umugisha imvura y'imana ererebosha sarebata mandoreka rabosaya retadosaya enekotabo mandonesayaka rebatoya enisas mandoneka shetaibe menesas enekotaya mandonekota shayabababa zandarakatakaya
Enemanda saya. Ataka ya baba baba. Ataya baba baba baba. Yego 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 yego. Yego yego yego. Ready run. Ivura ni igwe. Ni igwe. Imesi myaka. Nibimere nibimere nibimere. Nibimere nibimere nibimere. Mana mana masora. Nene mandoreba. Enene mash. Ini wando. Ene kosa. Mandone baba baba baba. Shaya baba baba. Ele kosa kataya baba baba. Ene taya baba baba baba. Mareba kataka ya baba. Izina rya Yesu. Irutandi mazina. Amazina yose yakuremereye. Amazina yose yakunanije. Natishwa bugufi imbere y'izina rya Yesu. Hano hari izina rya Yesu. Bikingura imiryango. Izina rya Yesu. Idekoda. Bikuramo kode. Izina rya Yesu. Urufunguzo rukukingurira. Izina rya Yesu. Umunara muremure. Kuri iri zina nihavemo imbaraga. Nihavemo imbaraga zikurwaneho. Nihavemo imbaraga zikurwanirira. Nihavemo imbaraga zikuneshereza. Muri iri zina nihavemo imbaraga. Nihavemo imbaraga. Manishimi manishimi. Yesaya katayaba. Elebosa. Mini wando. Elba. Hallelujah. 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 Yesu nashirwa hejuru. Hallelujah. Yesu nashirwa hejuru. Hallelujah. Hallelujah. Imisa zicishwa bugufi. Hallelujah. Inambara zicisha make. Hallelujah. Umurabu tuze. Inyanji tuze. Yesu ni muzima. Yesu ni muzima. Kanda ni maso. Yesu ni muzima. Kanda ni maso. Abere maso ubuzima bwawe. Abere maso urugo rwawe. Abere maso ubugingo bwawe. Yesu ni muzima. Yesu ni muzima. Yesu ni muzima. Ubuzima bwabukwinjiramo. Ubuzima bwabukwinjiramo. Yesu ni muzima. Ubuzima bwamubawe. Ubuzima bwamubyawe. Yesu ni muzima. Hallelujah. Imana ishimwe. Izina rya Yesu risumba andi mazina yose. Rikubera umunara muremure utanga rezo na network. Rikubera umunara muremure utuma haza communication ku buzima bwawe. Umunara ahari umunara hari itumanaho. Ahari itumanaho hari access. Abantu wari waraburanye nabo Imana iguze nabo bantu kubw'uyu munara. Kubw'uyu munara wari waraburi w'irengero mu buzima bw'abantu bamwe kandi b'ingenzi. Imana izamuye umunara. Imana izamuye umunara. Imana izamuye umunara. Imana izamuye umunara. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Hari igihe umuntu aburana n'undi kubera ikibazo cya rezo. Imana ikuyeho ibibazo bya rezo. Imana itanze rezo. Ku kidendezi cya Betesida hari harabuze rezo hagati ya wa mugabo na marayika. Yesu aza nk'umunara kugira ngo atange rezo, gutabarwa kuboneke. Imana ikubere umunara. Yesu akubere umunara. Yesu akubere umunara. Aho byari byanze bikunde. Aho bitacaga babicemo. Abagushakaga bakakubura bakubone. Imana ikuraho inzitwazo zose zari zarashyizweho kugira ngo utagerwaho. Imana ikuraho inzitwazo zari zarashyizweho kugira ngo utagerwaho. Nk'izina rya Yesu hari abakwitaga umunebwe ariko Imana ikuyeho inzitwazo. Hari abavuga ngo urashaje ariko Imana ikuyeho inzitwazo. Hari abavuga ngo uri umukecuru. Imana ikuyeho inzitwazo. Umunara waje
umunara waje ku mudugudu wawe umunara waje ku mudugudu wawe ndabona imana irahuza abantu n'abantu imana irahuza ibintu n'abantu ndabona imana iri guhuza hano hari network hari network hari amafuta yo guhuza imana iguhuza n'umuntu w'ingenzi imana iguhuje n'akazi kawe imana iguhuje n'abawe imana iguhuje iguhuje n'abakomeye la seta bor merabo siniwa ndumva imana muri iki cyiciro imana irimo irahuza abantu n'abantu abantu n'ibintu umunara waje umunara waje umunara waje wari usaziye mu nzira umunara waje imana iguhaye itumanaho esando lepa elekota mini bando sayi inzitwazo zikuweho inzitwazo zikuweho inzitwazo zikuweho inzitwazo zikuweho inzitwazo zikuweho imana ikuyeho inzitwazo imana ikuyeho inzitwazo sinzi niba ubyumva ariko inzitwazo zose zari zarashyizweho kugira ngo utagerwaho imana izikuyeho imana izikuyeho imana ikuyeho inzitwazo inzitwazo z'abantu imana izikuyeho imana izikuyeho oh imana ishimwe cyane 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 imana ikuyeho inzitwazo imana ikuyeho inzitwazo imana ikuyeho inzitwazo hari umugabo witwaga Siba yari umugaragu yareraga Mefibosheti Dawidi yaravuga ati ariko nta muntu w'umuryango wo kwa Yonatani wasigaye baravuga ngo ntawe usibye akana nyine kakamuga batanga urwitwazo ko Mefibosheti yamugaye Dawidi yaravuga ngo ibintu by'inzitwazo mushyire ku ruhande iyo imana yakwibutse ubumuga bwawe bukurwaho iyo imana yakwibutse inenge yawe iba karita yawe iyo imana yakwibutse n'ubundi nta kindi Siba yagombaga gukora kuko niba warasigaye ku masambu y'iwabo yungukiraga kuri Mefibosheti hari abantu bungukira ku gahinda kawe ku bibazo byawe ku bupfubyi bwawe ku gupfakara kwawe kuri divorce yawe ku bukene bwawe abantu bose bakungukiragaho imana ibakura inzira ku murima ikuyeho inzitwazo inzitwazo zikuweho inzitwazo zikuweho uko umeze kose urajya ibwami uko umugaye kose urahura na Dawidi uko umeze kose yewe Mefibosheti we uko umeze kose igiturage cyawe aho waba uri hose uko waba usa kose urahura na Dawidi uricara ku meza y'umwami inzitwazo zikubaho imana irakwibutse umunara urabonetse imana irakwibutse habesete bandenefa umunara waje vuga ngo umunara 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 yesu umunara wanjye yesu umunara wanjye yesu umuhuza wanjye yesu umunara wanjye imana ishimwe imana ishimwe ugiye kongera guhura na Dawidi imana igusubije mu cyubahiro wahozemo kera hari icyubahiro imana igusubijemo yewe Mefibosheti we vagireho de bari vayo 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 kwa macire vayo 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 subira mu bintu byawe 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 Mefibosheti subira mu mwanya wawe subira mu cyubahiro cyawe babwire babwire Mefibosheti yari ataramenyera icyaro cyo kwa Makire kubera ko ibwami n'umwana ukomoka ibwami n'umwuzukuru w'umwami ubwo buzima bw'ubwami yari yaronze amashereka yabwo yavunikiye ahunga amaguru arasobana yari ataramenyera ubukene bwo kwa Mefibosheti nawe ntuhuriye adapta
Kuri Adamu tamuri shaji suzuguiro. Imani ra vuzi ngobi recheraho. Subira mujo manya ereye. Subira mucho bayiro hasamo. Ah, umba harimbara kazi ya kubuterura. Zigushira ku bitugu. Zikwirukanane. Subirayo, Munara waje Imana yibutse umuntu Imana yibutse umuntu Nemero iri compose itangira gucamo Nemero iri compose itangira gucama Imvura y'Imana itandukanye n'imvura mumenyereye Hari imvura yahangaha ituma network zikurwaho ariko imvura y'Imana ituma nabibagiranya bibukwa Elisa abaza bamushimye mu kazi ndetse tukugenze gute urashaka kumenyekana ku mugabo mukuru w'ingabo kuko yarafite amavuta ya connection hano hari amavuta ya connection networking Imana igiye kukunetworking igiye kuguhuza n'abantu hari umuhuza w'abantu n'ibintu mugaragara avuga ati reka da baburetse kumujyana ibwami twandukiye muri kibazo cyo mu rugo nta mwana w'umuhungu agira yavuga ati c'est vrai oh ako nakabazo toto imana imuha umwana w'umuhungu mana kwibukwa n'imana mu gihe nk'iki zamura imana icyubahiro umunara wazi wawe umunara waje wawe inzozi zawe ziragarutse umunara waje wawe amaherekwa yawe aragarutse umunara waje wawe uburyohe bw'agakiza buragarutse umunara waje wawe guhembuka kuraje umunara waje wawe ugiye kongera kuvugana n'Imana aho Imana igeze habarezo aho Imana igeze aba connection aho Imana igeze aba network aho Imana igeze habane kubuzima umunara waje wawe Yesu yajyanye igikorwa remezo ku kidendezi birashoboka ko nabaho utuye nta bikorwa remezo bihasanzwe mu buzima bwawe utuye mu gihugu cy'umwijima ariko Imana izanye ibikorwa remezo iwawe kugira ngo umwijima ukurweho mu izina rya Yesu kandi Imana itugirire neza azafu murakoze yo he Imana igihinduriza amazi ibyateguwe bigashyirwa ku ruhande hakaza ibitateguwe kuko nibyo Imana ikoreramo Hallelujah. Mani guhaye umwuka wera Elena
Imana iguhaye umwuka wera hari inuma ije ku buzima bwawe ndavuga Helena ariko nawe ubyakire nawe ubyakire kandi biratangaje waruni mu gicu cy'umwijima mwishi ariko umwuka manukiye muri icyo gicu kugira ngo ubuzima buzamukire aho hantu hari inuma igurutse kujyaho Imana iguhaye umwuka wera haleluya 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 anishimwe turimo turavuga imvura nk'umuhamya wo kugira neza kw'Imana ku bantu bayo umuhamya avuye hanze mwamubonye urabona ko amaze gutambuka yagiye umucyo wahagarutse umuhamya avuye hanze iki ni ikimenyetso cyo kugira neza kw'Imana ku buzima bwa iriya mvura ihagarariye indi mvura hari imvure ihagarariye haleluya imana ishimwe sinza hano mpera kuko ndumva nsopanye ibi bihe tuvuyemo arukuntu bingize ariko ntacyo minota mfite rekanye koreshe gatoya turimo turavuga imvura nk'ikimenyetso iki cyumweru twagize amahirwe yo kubiganiraho mu buryo bwimbitse twavuze gatoya ku mateka y'imvura tuvuga ko kera hose imvura ntiyariho ntiyabagaho Imana yakoreshaga ikime kugira ngo itose ubutaka kugira ngo habeho ubuzima bw'ibyatsi Imana yakoreshaga ikime haba muri Edeni no mu buzima busanzwe hanyuma kugeza mu gitabo cy'itangiriro cya gatandatu ku gihe cya Noa gihe cya Noa abantu bamaze kuba babi bagakora ibyaha Imana ikagambira ikazinuka abantu ikagambira kurimbuza isi ikoresheje umwuzure imvura iragwa Iyo mvura rero ntabwo yari mu ishusho y'umugisha yari mu ishusho y'umuvumo ubwa mbere imvura yaguye yari yaje nk'umuvumo ntiyaje nk'umugisha ariko twaravuze ko kuva icyo gihe Imana imaze kurimbuza isi umwuzure yaravuze ngo kamem ntabwo nzongera gukora iki gikorwa iravuga ngo reka mbihindure icyo gihe rero ibihe byabaye nk'ibihindutse mu isi no mu kiremwa mu buzima bw'ikiremwa muntu ndetse ishyiraho gahunda yo kugabanya imyaka y'abantu ibaha kurya ku nyama abantu batangira kurya inyama mbere baryaga ibyatsi n'ibindi icyo gihe rero na ya mvura Imana ntiyavuze ngo wamvura abo nawe ntuzongere kumanuka yarayiretse irakomeza ariko noneho igabanyirizwa ibipimo ibipimo bya mbere byayihaga uburenganzira bwo kurimbura Imana iha ibipimo bya kabiri biha uburenganzira bwo kuhira wari umurimbuzi ahinduka umwuhizi ubutaka warimburaga ahinduka uwuhira Imana ifite nararibonye mu guhindura ifata umunyabyaha ikamuhindura umuramyi ifata umugome ikamuhindura umukiranutsi ifata igisambo ikagihindura umuvugabutumwa ifata umuntu wari ikiraro cy'abadayimoni ikamugira bishop with the capole Imana yagiye igaragara mu bikorwa byo guhindura abantu nawe yaraguhinduye nanjye yarampinduye hari uko wari uri hari uko utakiri hari n'ukuri uwo ni umurimo w'Imana Imana yafashe iya mvura iyigabanyiriza ibipimo ubukana ibukuramo hari ibintu Imana ikuyemo ubukana byari bikuremereye hari ibintu Imana ikuyemo ubukana byari iwawe hari indwara Imana yambuye ubukana ku buzima bwawe hari ibintu Imana yambuye ubukana hari ubukene Imana yambuye ubukana hari karande Imana yambuye ubukana iyi ni Imana tuvuga ni Yesu bikora uwo nguwo ndavuze ngo hari ibintu Imana yambuye ubukana hari ibintu Imana yambuye ubukana ibintu byambuye ubukana bihinduka nk'ibisanzwe intare yakuyemo ubukana ihinduka ibisanzwe ivubi ryakuyemo urubori rihinduka isasi hari ibintu byarimeze nk'amavubi imbere yawe Imana ibigize amasasi Imana ibihinduye ibiguruka nk'ibisanzwe uzabibona biguruka ariko ntacyo bizagutwara uzabona ya mapusa atambuka iwawe ariko Imana ikuyemo urubori Imana ishimwe imvura yamburwa ubukana ihinduka isanzwe wari umurimbuzi ahinduka umwuhizi hari abantu hari ibintu Imana ihinduye inshingano eh
yamyumva mbere mba narabikubwiye mbere ubwo mbivuze ubu nibwo nyimbyumva ubwo ni ibya nonaha kandi nawe byakire nonaha hari ibintu imana deployment hari ibintu imana yimuye ira deploy ibi ibihindura inshingano ibihindura inshingano ibihindura inshingano ibahindura inshingano wari ufite misiyo yo kurimbura ahawe misiyo yo kuhira wari ufite misiyo yo kuvuma ahawe misiyo yo gutanga umugisha ntabwo imana yigeze yica Balamu yamuhinduriye misiyo hari igihe imana itazimura umuturanyi ikamuhindurira amagambo ye baba we hari igihe imana itaguha undi mugabo ikamuhindurira umutima ngicyonzi nuko hari ibintu imana ihinduranyije muri aka kanya uwari umurimbuzi imuhinduye umwuhizi uwari umugome imuhinduye umugwaneza uwakubwiraga nabi imana imutije amagambo yayo ye baba we ntabwo imana iguhinduriye akazi ariko imana ikuye urubori muri ako kazi uwo mukoresha wari ukubereye nk'umurimbuzi imana imuhinduye umwuhizi vuba cyane agiye kuguhamagara muri ofisiye avuga ati noneho tuganire nibwo nkimenya kese yawe neza ubundi se wari mu biki y'imana ikuye mu rubori bakubwira ko aribwo bakimenya amakuru yawe oya bari baryazi barirengagiza ariko imana igira gutya ngo reba aho ndeba abakwirengagije bose imana igira gutya ngo imana ibarebesha aho ireba imana ibarebesha aho ireba yo nkunda ukuntu imana ikora bucece nta rusaku ituje nk'ubu ikintu ikoze kibaye gikozwe n'umuntu kiba gifite kiba kiriho kiba gerekejwe na orchestre ariko kuko ari imana y'umutuzo ni gake gake imana igutabara bitavuze ikagutwerera nta nduru ikabihindura bucece ureka abantu ajya kugutwerera yazanye koperative ati muze murebe aho ngiye kugira neza na kamera na televiziyo muze murebe umuntu ngiye guhindura amateka si uko imana ikora ni buke buke bucece abantu ngo bagiye kureba imana barabayobora bavuga ati muze avuga ati muze tugende bakigenda bakiri mu nzira inkuba zirakubita mirabya kubita bose bararyamye hasi bavuga ati se ko mbona ko mbona imana ihaguruka mukinanura ntiraza ntabwo iraza baravuga ati ibi bintu wowe urabimenyereye ngo haza kumvikana ijwi rya bucece imana igutabaye nta nduru anyway ndabona nanjye mfite ibiri kunyerereza kandi mfite nari nateguye nari nabwiye ngo banyakire kare mvuze kuvuga ibintu byose by'amapaje atanu none ibyo nateguye ndi kubona bidashaka kuvugwa mana ishimwe ariko ngo uwari umurimbuzi ahinduka umwuhizi ubundi nubwo watahana ku kuko hari ibintu bigomba guhindurirwa misiyo kugira ngo nawe ugire amahoro nawe utekane urya ibyo wavunikiye mu mahoro nta nduru kuva icyo gihe rero hatangira kugwa imvura isanzwe imvura yapimwe kuko imana yarevije ibipimo by'imvura ikuramo umuzi usharira niyo mpamvu ntabwo Elisa yigeze amena za mboga ntabwo igeze azimena ntabwo imana iza kukumenera imboga irashyiramo akantu gusa irashyiramo agafu baramubwiye ngo hangira badutekeye imitanga nari nzi ko agiye kumena imitanga ariko yongeyemo akantu ntabwo imana ikumenera imboga irongeramo utuntu gusa hari utuntu imana igiye kongera mu mboga zawe zaruraga igiye gushyiramo akantu ntabwo imena ntifushe ubusa
imana ntigira gaspillage ni umukozi w'umuhanga umwe economist jezi imboga zawe humura uzimamvu yabazigiye wazitegereje yanze kuguhombya no kugihe cyawe kuko imana yubaha igihe ariko uzemwa abantu babonye imbaburi canwa bakabona umwotsi uzamuka abana bakagira amerwe bamaze kwitegura bari gukira mabigibigi bari kuvuga ngo mama ratetse tugiye kurya abana babahanuze barabizi ko baba mu masengesho bari bishize mu myanya amazi ngo bagiye kubona damaje irabonetse ngo imboga basanze ngo zirarura ngo ba avuga ati no reka hari ibintu ngiye kwitaho aha kugira ngo mene imboga bazafata umwanya wo gushaka intoryi no gusoroma dodo igihe cyaba cyatambutse kandi abantu bari bamaze kwitegura nk'ubu wari umaze kwitegura gusubizwa na imana ntabwo yongera kuguhombya ku gihe kuko guhombya muri iki gihe si wowe ni ba Abrahamu bagomba guhomba mu bahomba nturimo imana irazirikana iminsi yawe y'amasengesho irazirikana kwiriza ubusa kwawe irazirikana gutega amatwi ijambo irazirikana amatike akuzana mu rusengero imana irazirikana igihe cyo gutegereza kwawe yanze kukumenera imboga ariko ibintu ndi kuvuga ndi kubikura hehe humura imboga zawe imana ntizikoraho irongeramo akantu gusa igiye gukuramo ibisharira byari mu mboga zawe ariko imana ishimwe imana ishimwe imana ishimwe yo ubundi umuntu wateguye cyane mfite ibintu ariko ndumva bi ndumva noneho najya mu ijambo tujye muri Ezekiyeli 47 ndabivuga nirukanka nintabisoza ejo nzabikomerezaho kandi mabwire niyo ntabivuze iyo biri muri agenda y'Imana birakorwa kuko ntabwo turi telecommande dukomanda Imana itumenera amagabanga gusa y'ibintu irimo irakora ariko ubundi ibibigejeje kuri bivuga ati ibi mbona nkora ndi kugira ngo abana banjye baze kubona ibyo barya nuko yumva umuntu ahanuye ntabwo ari Imana ibigiye gutangira ibimaze akanya ikora akavuga ati ye eri wageze muri nashawa babwire ko izi mboga ntazimennye babwire ko ntazimennye ahubwo ari udufundi kongeramo kuko barategereje umwanya muremure iba yatangiye kare ikagenda irakura twa information ariko umurimo iwe umaze mu mwanya ntabwo duterekomanda imana hoya nabahanura ngo na gace vuga ngo gace ubu nta muntu ufite page zose niyo mpamvu ntabwo ugomba kubirata ku wundi ushobora kuba ufite page ya 7 mfite ya 3 n'iya 4 ndagushaka nawe urashaka twubahane rero tugere gute kuba ngo uhagaze imbere ntibivuga ko mfite igitabo cyawe hari page nawe wicaranyaho n'ikimenyimenye nkubwiye uragira ngo ibyo nari mbizi biri muri page zanjye ndumva ari byo ndumva icyo ari igitabo cyanjye oui uri mu mwuka oui c'est vrai yarabimbwiye oui yarabimbwiye kuko nawe ufite page z'igitabo cy'Imana yego ni igice duhabwaho nta muntu ufite igitabo cyawe ni amapaje runaka akubahe nawe umwubahe ntibakagutere ubwoba twe tuvugana nayo utayivugisha se nini nini itavugisha kugira ngo bigire imbaraga ndimubwira ngo ifubike jyombwira ngo ifubike ifubike niba mugize imbeho mubwire ifubike uko gutitira ndabona ari ukwimbaho ifubike uko imana yagutuma imbere y'umwami ukajya gutitira imbere y'umwami reka ntibibaho
gusa iyo gititira ubugihanurira mu ishyamba yigize matirite ikujyana mu bipango utazatera umwamo umwana ugakwita none se urwaye mu gigaratitira urwaye musongara titi uwuzuye mwokaratiti umwami arabitandukanya ate ko by'Imana atabizi yahita hamagara ambulance ziba ziri na hafa aho ngaho rero nabirabemera ariko ubwo nabo bafite zone bakoreramo gutitira nibishira uzabwira Imana uzinjira mu bindi bipango ntabwo mbirwanyije ntabwo mbirwanyije nange ari njye numva ngira gutya nk'agasepfu umva umutima nambwiye ngo ifubike Ezekiel 47 ibi bintu sinzi ko nza kubivuga ariko nari nateguye koko nabera ubundi bari kunyemerera ngakoresha ni screen nkurikije uburyo niteguye Imana ishimwe Ezekiel 47 nuko angarura ku muryango w'urusengero ndebye mbona amazi atemba ava munsi y'irebe ryarwo aherekeye burasirazuba kuko urusengero rwari rwerekeye burasirazuba nuko ayo mazi atemba ava iburyo bwarwo ikusi higicaniro maze ansohorera mu nzira y'irembo ryerekeye ikasikasi anzengurukana mu nzira iri hanze angeza ku irembo ginyuma aherekeye burasirazuba ndebye mbona amazi atemba anyura mu ruhande rwahe rw'iburyo uwo muntu agani burasirazuba afite iki muntu kugira ngo agira ati agereshe cyangwa pime ndacyavuga ku bipimo agera mikono 1000 anyuza muri ayo mazi amazi angera hehe ku bugomba mbari arongera agera mikono 1000 anyuza muri ayo mazi amazi angera ku mavi arongera agera mikono 1000 anyuza muri ayo mazi amazi agera mu rukenyero arongera agera mikono 1000 abaye vuga ngo ababaye umugezi ntabasha kwambuka kuko yari abaye amazi menshi yakwambukwa nuzi koga ari umugezi utakambukwa mukishwa amaguru maze arambwira ati mwana w'umuntu mbese ibyo urabibonye imwe nababwira urabibonye ibyo ndi murwe ibi bintu turimo uri kwibona arangurura angeza hehe ku nkombe y'umugezi amaze kungarura mbona ku nkombe y'umugezi hari ibiti byinshi cyane mu mpande zombi maze arambwira ati aya mazi atemba agana iburasirazuba azagera muri Araba kandi agere mu nyanja nagera mu nyanja amazi iyo muri iyo azagera gute iyo muri iyo ni hehe ninki ninki inyanja ariko mutinya kuvuga mu nyanja nagera muri amazi yo mu nyanja ayo mazi azakira no kuvanga amazi yo mu nyanja yari afite ikibazo sibyo ra nimba azakira ubwo yararwaye muri mirwumvikana kuko hari amazi agomba guhura nandi kandi ikizima cyose kiri mu mazi ayo uwo mugezi utembamo yose kizabaho hazabamo amafi menshi cyane kuko amazi yaho yaho ya amazi azagera azaba meza ikizima cyose kiri aho uwo mugezi ugeze kizabaho reka ndekera nubundi sinayamaramo kugeza uyu munsi abantu benshi ntabwo bazi icyo bapfana n'urusengero
ntabwo bazi isano riri hagati yabo n'inzu y'Imana kugeza uyu munsi abantu benshi ntabwo iryo sano basa nk'abatarizi ariko kandi nta nubwo bazi ikijuru ripfana n'urusengero hari isano hagati yacu n'urusengero hari isano y'ijuru n'urusengero nyamara igitangaje aba bantu n'abantu bazi gukorana na banki bazi icyo beka yo kuri headquarter ipfana n'iyi Musanze barabizi kandi ajyaguruka akagira usizi muri beka atarafungurije konti yarayifungurije i Kigali akaba afite assurance ko amafaranga aza kuyakurayo ariko abantu baza mu rusengero nk'indorerezi nk'abamukerarugendo nk'abamaneko kandi nta muntu uneka Imana mwari mubizi nta muntu uneka Imana munaneka abandi bagenzi be kubw'impamvu wenda kandi ako kazi karemewe karemewe mwisi kubw'impamvu y'isi kuko yohereje abatasi nayo gutatika nani iyo ni sisteme uwiteka yakoresheje nawe isi irayiga gutata rero ni imwe muri principe isi izikoresha ariko nta muntu watata Imana abantu bashobora gutata umudendezo wawe ariko nta muntu watata Imana ngo atanga amakuru keretse Imana imwibwiriye ahubwo yaka appointment Imana ikamubwira amakuru yamubwira amakuru umuntu agashyira amakuru ahakenewe amakuru ariko ntiwaneka Imana kuko kuneka ni ukufata amakuru nyirubwite atabigizemo uruhare sibyo ra ariko isano ryawe n'urusengero kutarimenya bishobora kukudindiza kumenya icyo upfana n'Imana ni byiza no kumenya icyo Imana ifana n'inzu yayo ni byiza no kumenya icyo wawe upfana n'inzu y'Imana nabyo ni byiza turimo turavuga imvura y'Imana nturebe imvura imaze kugwa ingi iguye hari umuntu washizeho imireko ubu ikigega cye kiruzuye ubu ashobora kumara icyumweru nkaho imvura ikigwa sibyo ra nkaho imvura ikigwa kandi imvura yaguye rimwe ariko imireko ye igatuma ibigega bye byuzura urusengero n'ububiko bwacira imvura y'Imana yaguye rimwe bigatuma ihorigwa mu mukumbi w'Imana ibihe byose hari igikorwa Imana ikorera rimwe kandi ushobora kwifuza ko gihora kiba ariko bikagusaba ko uba uri connecte n'ububiko bw'igikorwa urusengero rero ni ikigega cyakira imvura y'Imana gifite inshingano yo guhora cyuhira kivomesha kuba ku mukumbi w'Imana ukeneye imvura Imana ishimwe umuntu ku giti cye ashobora kugira imireko yamufatira amazi runaka ariko ayo mazi nayo ashobora kumushirana imvura itarongera kugwa ariko imvura iri mu bubiko bw'Imana dore yerekwa Ezekiel yageze yaratswe imigezi ariko ntibamweretse source y'amazi y'iyo migezi mu nzu y'Imana hari imigezi kandi aya mazi ya mu nzu y'Imana niyazuhira ubuzima bwa benshi kuyirengagiza ni ukwirengagiza ubuzima vuga ngo Imana ishimwe vuga ngo Imana ishimwe urusengero rutuma imvura yaguye ishobora guhora igwa rutuma imvura yaguye ishobora guhora igwa mu buzima bw'abantu kubimenya nibwo buzima fitama hora adashira kubera iki aya mahora adashira kubera iki nabaye mu rusengero kugeza igihe urusengero runyimukiramo
iyo turaha su kugira ngo twuzuraha no kugira ngo ubuzima buraha butwimukiremo kujya kugicanira nibimwe igicanira muri wawe nibindi ariko ntigishobora kukuzamo utakigiyeho tuza kugicaniro kugira ngo gicaniro kitwimukiremo tuba mu rusengero aha urusengero ruri physique itampe iri physique yego turi insengero z'umwuka wera ariko izi imbaraga ndavuga urusengero ruri physique nk'ububiko bw'Imana igathering yacu ndavuga urusengero oba abateoloji bagiye mu mapuru muzijemo niba muri banki yavo y'amafaranga mu rusengero ava mu buzima kandi amafaranga agira agaciro iyo hari ubuzima kuko amafaranga ntatanga ubuzima ashobora gushyigikira ubuzima iri somo rizumvikana neza igihe Yesu amaze gutwara itorero abantu bagasigara b'umwuma ubwo itorero nirigenda n'imvura yayo izaba igiye muzi mpamvu tugira audience nini online hari abantu baba mu bihugu imana yigeze kubamo hari abantu baba hantu imana yigeze kunyura ariko abantu bafite inyota yo kumva agatonyanga k'ijambo ry'imana kubera ko murasenga hari urusengero hari urusengero hari inzu y'imana hari igicaniro kuri ubu butaka Imana ishimwe. Mureka mbivuge gatoya. Urusengero rufite inshingano yo gutanga iyi mvura ariko rukoranye n'ibihe. Mwari muzi ko imvura igwira mu bihe kandi ifite misiyo zitandukanye. Mwari mubizi mwebwe se mwe munzi ngivura abantu b'ikigari rero tubona iguye gusa tukugama tukagura imitaka ariko umuntu umuhinzi avuga ati ntegereje indi kandi abazindi gihe yitegerejemo ndeka babwira imvura z'abanyarwanda hari imvura y'umuhindu ngo nimwe mu mvura ngo iranga ibihe by'ihingwa mu Rwanda ngo nitangira umwaka w'abanyarwanda ngo ikeze imyaka idakenera imvura nyinshi ngo kandi yerere igihe gito iyo ni imvura y'umuhindu buriya imana ikora ibintu mu mafazi kandi kikoze kikazunganira ikizakora wowe rero uri kuyihamagara gusa ariko ntuzi iri kumanuka kandi muri Zakariya yarapresheje ngo musabe imvura mu gihe cy'itumba kuko iyo mvura nayo ni ya kabiri cyakuvuga y'abanyarwanda nubwo itumba bibiri ivuga sidyo ryire ariko irerekana ibihe indi mvura y'abanyarwanda ngo ni imvura igwa mu gihembwe cya kabiri cy'umwaka ngo ikagwa ari nyinshi ngo ikaranga ihinga n'ibihingwa byerera igihe kirekire murabyumva murumva ko ukwima niba Imana yaratanze igereranyo cy'imvura ntushobora kwirengagiza ibindi bigereranyo by'umuhinzi kuko ni shene yose ikomeza tugomba kwiga kumvura tukigwa n'abimvura igeneye kugira ngo ibabere umugisha ni nayo mpamvu nta mwana w'imyaka 8 usaba Imana imodoka ngo yimuhe nubwo kuri wowe yitwa imvura kuko hari ibintu imana itegereje mugihe izana mugihe hari imvura igwira mugihe bitewe n'igihe ugezemo uyu muntu uri mu rusengero Ezekiel ngo bamunyujije mu migezi ngo amazi agera mu tugomba mbare wa muntu ntiyamurekuye ngo arongera amunyuzamo
ngo amazi agera mu mavi ntiyamurekura ngo arongera mu nyuzamo ngo amazi amugera mu rukenyerero ntiyamurekura dore imana irashaka kwiyunga nawe icyatumye ibyawe bitinda cyangwa bisa nk'ibyatinze nuko kuzamurwa kw'amazi nuko kunyuzwa no kuzuzwa uzimamu hari icyo bipfana ubuzima urimo none ahabwo mu nzu y'imana hari icyo bupfana n'umusaruro ugutegereje hanze yanze kumusohora amazi akiri kutugomba mbare iramugumana hari impamvu imana yakugumanye hari impamvu imana kikugumanye nuko amazi aracyari ku mavi ngo arakomeza aramugumana ngo kugeza igihe amazi agera mu rucenyerero ntiyamurekura ngo arakomeza aramugumana ngo amazi agera ngo babaye amazi menshi ngo umuntu atabasha ko kugendamo ngo keretse uzi koga ngo cyangwa se hari ubundi buryo bwo kugenda kuri aya mazi icyo ni cyo gihe imana igusohora hanze kujya guhangana n'ibyo hanze ngo wa muntu aramfata ngo asubiza ku nkombe ngo ngeze ku nkombe ngo masanga ibiti byinshi byameze ryari igihe amazi yazamukaga imizi yarashibukaga igihe amazi yazamukaga mu rusengero amahirwe y'ubuzima hanze nawe yaratungukaga kuba mu nzu yawe kuba mu nzu y'Imana kwawe si igihombo ntabwo uri murati gihe hari ibintu biri gushibuka hari ibiti biri ku nkombe biri gushibuka bitegeze igihe amazi azaza azakuzurana akagera ahantu utabasha kutambukamo keretse uzi koga iki ni iki ni igipimo cy'umwuka wera mu buzima bw'abantu kubera ko hanze hari ibibazo biteye ubwoba hari abantu imana yasohoye gatoya ngo bajye kurunguruka bakiri ku mazi yo kubugongo mbari ntabwo bagarutse sha ntabwo bagarutse imana ntishaka kuguhomba kubera amafaranga ntishaka kuguhomba kubera position hari amafaranga agurusha abahanuzi hari position zigurusha abakristo hari imibereho yatumaza abantu kandi yitwaga ibisubizo imana yambwiye ngo irashaka kwiyunga namwe ngo mbabwire ngo impamvu yabagumanye ni ukugira ngo amazi abanze yuzure amazi abanze yuzure amazi abanze yuzure igipimo cy'amazi kibanze kizamuka nari ngivuga imvura y'umuhindo mwumvishe ko mu muhindo niho batera ibyerera igihe kirekire ngo hari n'indi mvura bita ngo impungura bigombye ngo ni imvura igwa ngo mu ntango za kamena ngo amasaka ari hafi kwera ndaje kubabwira amabanga n'ibintu n'ukuntu abarozi bakora ndashaka kubabwira ko turimo dukura muri ibi bintu ngo nk'uko izina ryaryo riri ngo ihungura ngo ibigombye nk'ibyonyi byangiza umusaruro w'amasaka ngo isa nk'aho isukura amasaka bagiye gutema bayasarura indi mvura bayita impungiramirara nanga murayizi ikaba yamvunye kuyibona muyicaranye aha impungiramirara ngo ni imvura igwa muri kamena hagati cyangwa mu mpera zayo ngo ndetse ngo hari n'ubwo igwa mu ntango za nyakanga nk'uko iyo mvura bayise ngo inyagira imirara y'amasaka baba baratemye aryamye mu bisigati akiri mu bikenyeri byayo kubera kuyanyagira batarayaca ngo bayakure mu bisigati niho ikura iryo zina iyi ni imvura ni insindagira bigega ni imvura igwa isoza isaruro ry'amasaka n'indi myaka yeze mu bihe by'isoza by'itumba ikunda kugwa ku munsi w'umuganura indi mvura ni nkazabigunda ni imvura igwa muri kanama hagati niyo igerageze gusomya ubutaka bukoroha kuko buba bwarakakaye kubera izuba ryinshi ry'impeshyi mu yandi magambo imana itugwishiriza imvura bitewe n'ibihe buri muntu wese agezemo abari gutera ibyerera igihe imanura iyo umuhindo kuko ubu twicaye aha hari abantu badakeneye ibyakira yaba nari mbonye ibyo njya nimugoroba saa munani uwo nawe hari imvura imana igomba kumugwirira uwo ngo ntiwamujyana mu muhindo
ngazubaka inzu ngazaturanya rutarama ngabana baziga ngo bihugu yavuga ati yego nibyo Yesu yabwiraga Marita ariko Marita kamaterega akuzuka turabizi njye nkeneye imvura nkeneye ibayita nguki Marita imvura yishakiraga y'umuhindo nkeneye ibya nonaha ibintu by'igihe gito ibintu by'imboga bihita byera vuba wimbwira ibihe byo kuzazuka kandi ntiyamenya ko Yesu n'umuntu yumvura ariyo yitwaje ngo sinakubwiye ngo niwizera urabona ubwiza bw'Imana ibihe rero umuntu wese acamo nibyo bidetermina imvura akeneye muri icyo gihe niyo mpamvu twese Imana iratugirira neza ariko ineza y'Imana mu bantu iraza kuba ifite forme zitandukanye bitewe n'igihe tugezemo ikindi isi y'umwijima irabizi ikorana n'ibihe mu kwezi kwa gatandatu kwezi kwa karindwi n'amezi aba muri ibi bice bakunda guhura n'intambara kuko ni igihe cy'umwero w'amasaka igihe cy'umwero w'amasaka nicyo gihe cyo guterekera kuko ni igihe bahaya imangwa inzoga niyo mpamvu ari igihe urugamba rujye rukarana abantu iyo utazi ibi bihe rero kandi nicyo gihe abantu baba ari hehe mu mafete abantu mama ni mu makwa mushingira abana na nyabingi yaje zabutashye zamweye inzoga ziguwe neza kuko nabajije umuntu namwanditse abantu bakera baterekeraga byahuraga he nibarambwa tuva nyine atumwero w'amasaka wabaga wabonetse abantu babonye ku musururu ngo umuntu akajya guterekerera umuzimu we buri muntu ku giti ngo akawuha inzoga imizimu yaro iba yanezerewe ikabagira mu kazi bakayituma ku buzukuru ikajyayo mumenye ibihe mumusenge mu gihe ngo musabe imvura mu gihe cy'itumba hari impamvu Imana ivuga ibihe ikavuga n'imvura hari ubwoko bw'amasengesho dukora mu gihe bitewe n'uko ikirere kimeze muri icyo gihe nubwo ari igihe cy'ibirori ujya wibuka ko hari n'igihe imizimu irimo inezezwa hanze buri muntu wese ari gukurura umuzimu wawuterekera awa ku nzoga kuko bejeje baganuye wabonaga amabwiriza imvura rero kumva gutakariza umwanya menya uko usenga kwirengagiza ibihe ni ikosa rikomeye ku munyamwuka niyo mpamvu mu gihe abandi bari mu birori ujye witaza gato kugira ngo mwese mudasinde ibirori uhinduke umurinzi ku nkiki bajye mu birori ujye mu masengesho mubwira ngo mutaramira aha ari ku ruhande abinginzi barimo kuko umwanzi yinjiranye abantu mu birori abantu biteretse amavino abantu baguwe neza abantu bose baseka abantu bakoma amashyi kumva abandi bari kubacamo bamenya aho utuye niho bagiye bari kunyanyagiriza amasaka bari gutera inzuzi ahuza gutahira nimugoroba niho abandi baherereye mu gihe muri sale muri mu birori Imana ishimwe kubimenya nibwo buzima hari imvura dukeneye ariko buri muntu wese iyi mvura igendanye n'ibihe agezemo ngo nimara inyagiramirara niba utarasarura se inyagira iyo mirara urawikuye he imisigati se irava he ko n'umusaruro utawufite niyo mpamvu nta muntu wishinga undi mu masengesho nubona bakuza y'umwe kimuga ati wowe mugeze mu kihe gihe uri mu gihembwe cya kangahe hari igihe ukeneye y'umuhindo hari igihe ukeneye yirindwi bakoza y'umwe cyangwa twakora yirindwi ukeneye ya venteyi ugomba kumenya ibihe kandi ugezemo ukamenya n'igihembwe cyawe kugira ngo umenye uko usenga kugira ngo umenye uko uhagarara
kuko mwese nimuhagaze hamwe kuko ibyabakerereje mwese ntibyabagizeho ubasha kimwe harababicitse hari nabo byasigaranye harabo mugembwe cya gatatu mwahoranye abantu mugembwe cya mbere mwarahonye mu cya gatatu mwakagombye kuba muri mu cya gatatu ni nk'umwana wasibiye mbega abona bakuru be bageze mu wa gatanu akiri muri turaziye kavuga ati twariganyesha nibihe byadusigaranye natwe abantu mubona bakiri bitaracamo ntabwo ari uko nibihe hari igihe ibi bikuremerera undi bikamureka akabitamuka undi bikamuremerera kubera iki niki gituma tubitamuka na makuru twagize tukayakoresha niki gituma bidusigarana na makuru tutamenye cyangwa twirengagije akaduhitana ngo bwoko bwanjye bwishwe niki no kutamenya kubera iki nikuvuga ibi no kugira ngo iby'Imana igiye gukora uzabitindemo kandi uzabirambemo kuko imana igi guhinzu abadayimoni bagatuma ibamyo ikiriyo iyo babona badafite ubushobozi bwo guhagarika umugisha w'inzu bagerageza gushaka ubushobozi bwo gukreya ikiriyo muri iyo nzu ntituriho dusaba ibyo tuzaririramo tugomba kuba turi maso tumenya uburyo tugomba no kubibamo tukabyishimiramo bisaba ngo rero ngo buri muntu amenye igihe amenye uko akitwaramo nuko akigendamo nuko akivugamo nuko agihagararamo ngo anyuza mu mazi ngo angera kutugomba mbari ngo anyuza mu mazi ngo angera mu mavi ngo anyuza mu mazi ngo angera mu rukenyerero ngo anyuza mu mazi atambukishwa ngo adatambukishwa n'amaguru dore impamvu Imana idutindana ni ukugira ngo tuzabashe guca muri ibi bihe amahoro dore impamvu Imana itaturekura ni ukugira ngo tujye mu mazi yogwamo aya mazi umuntu rero wuzuye aya mazi n'ayahe ni amazi yararengewe kuko yaravuze ngo aha ntaho umuntu abasha gutambuka bisaba koga akayagenda hejuru utararengerwa ibihe bimwe muri ibi bizagusigarana ariko mu gihe wamaze kurengerwa n'izi mbaraga z'umwuka wera ufite ubushobozi bwo kuba mu bihe byose niyo mpamvu abantu bose bakorera Imana ntibari mu gipimo bimwe niyo mpamvu ubwira dayimoni ikagenda undi yayibwira ikavuga ati tubanze tuganire gatoya amazi akugeze bimeze bite ubundi wowe uvuye bite byawe banza unyibwire uranyuka ntaranyibwira dayimoni yajyaga guhinduka na gutya ariko abandi bahuza amaso ikavuza induru kubera iki yararengewe ngo Imana ngo irampamagaye ngo ngiye gusenya inzu z'abapfumu itonde ubanze umenye igipimo cyawe ubone kujya kuzisenya yabibwiye Gideyoni irambwira ngo genda ndi kumwe nawe y'Imana iri kumwe nawe yakubwiye ngo ndi kumwe nawe ntabwo ukorera ku bipimo byawe ukorera ku by'Imana niyo mpamvu Gideyoni yatinyutse ibicaniro bya Sheli ngo aratemagura rubanda ruramuhagurukira ise kandi ibyo bicaniro byari bigirwamana bya se ise aravuga ati ariko Imana tutinzeho tumazeho iminsi itabasha kwirwanirira mundakira umwana izi mbaraga Gideyoni zikuye he yamubwiye ngo nzabana nawe ndi kumwe nawe imushyize muri izi shanse imuvanye mu bipimo bye imushyize mu bipimo byayo iyo uhagararanye n'imana utakaza ibipimo ugafata ibya kirisitu imana ishimwe yesu nashimwe iyi si igendana n'ibipimo no mu mana hari ibipimo ni ngombwa ko ibipimo byawe bizamuka mu mana kandi uko bizamuka niko ibipimo byo gutabarwa nabyo bigenda bigabanuka mbabwire ahantu twasomye mu byakozwe n'umwaka 2027 ngo bateraganywa n'umuraba Paul ngo bari mu nyanja ya Atalia ngo bageze imbere ngo umuraba ngo bakubita hirya no hino uramanyeganyeza cyane abantu bose baracanganyikirwa ngo bafata ngo ingazi ngo bazinaga mu mazi bazinaze mu mazi ngo ibipimo byerekana metero 40 ngo bicumyeho gatoya ngo baronge banaga mu mazi umugozi ngo ibipimo byerekana metero 30 ngo bamenya ko ngo hari igihugu begereye kandi nawe nuko hari igihugu wegereye
bamenya ko bari hafi yo kugera ku nkombe ngo kuko batinyaga gusekura ku ntazi ngo abasare ngo bagire ubwoba ngo bashaka gusimbuka ngo ubwo bwato ariko Paul umugabo wari wabaye mu mazi Ezekiel yeretswe amazi yaramurengeye aravuga ngo hatagira n'umugenda ngo amazi turimo amazi narengewe nakuyemo amakuru ambwira ko nituguma aha nta numwe upfa ariko uva abantu barengewe bagira amakuru ngo basare baterwa ubwoba kuko basa abantu benshi ubwoba bwiyongereye kandi bisubiza byabo babyegereye nyamara bagenza urugendo rurerure bategereje ariko uyu munsi nibwo yibutse kubivamo hoya wegereye igihugu bo rero ibipimo byabo babipimiye epfo ariko mu mana babipimira hejuru uko twegera imana ibipimo byo hepfo biragabanuka biva kuri 40 bikajya kuri 30 kandi byo mu mana byo bikazamuka biri proportionnel uko mu mana uzamuka niko intambara zigabanuka uko mu mana uzamuka niko ibipimo by'ibibazo bigenda bicishwa bigabanuka bigamanuka ugenda wegera igihugu uko ibipimo bizamuka niko wegera igihugu byazamuka ukegera igihugu byazamuka mu tugomba bari ukegera igihugu mu mavi ukegera igihugu mu rucenyerero ukegera igihugu warengerwa ugasubizwa ku nkombe ukajya gutambagira iby'igihugu cyawe ngo ageze ku nkombe ngo asanga ngo hari ibiti byinshi aramubwira ati reka nkubwire rero ikintu utaruzi ngo aya mazi yo muri urusengero ngo azatemba ngo agere mu yindi nyanja ngo nagerayo ngo iyo nyanja ngo izakira inyanja iri iwawe ntabwo Imana iyikamije ariko uyivanze n'iyindi kugira ngo hazemo ubuzima nibyo nababwiye ngo zamboga ntizimennye ishyizemo ibindi hari igihe yohereza umuyaga ugakamya inyanja hari n'igihe badaha amazi ariko hari igihe izihuza kugira ngo ubuzima buze ngo n'amafi ya muri yo ngo azabaho uwo mugezi uratemba uva he mu rusengero ntiwataye igihe iminsi wasenzemo ntiwayitayemo igihe iminsi wasenzemo ntiwayitayemo igihe hari umugezi uzakurikira inzira zawe hari umugezi uzasanga umusaruro wayo hakurya amazi yo mu rusengero azahura n'amazi ya karande azahura n'amazi asharira ubuzima buyazemo amazi yo mu rusengero azahura n'amazi yavumwe ubuzima buyazemo ibintu byicanga imana icayuje amazi ayandi mazi hari igihe imana iza gukemura ikibazo igateza ikindi kibazo muri gahunda yo gucayuza amazi andi mazi amasaha yagiye ariko usa nk'uhaguruka gatoya usa nk'uhaguruka dusoreza ese nk'ubu bose wamubwiye kuri he ko mbona byakuryohanye ukananirwa kujya mu kazi imana ishima yesu ashima ejo nzavuga imvura itagira ibimenyetso haya amazi ahure n'ubuzima bwawe amazi yo mu rusengero ahure nayo mu muryango amazi yo mu rusengero ahure n'inkombe zawe amazi yo mu rusengero ahure n'akazi kawe amazi yo mu rusengero ahure n'amashuri y'abana bawe amazi yo mu rusengero ahure n'ubuzima bwawe bwo hanze imana igutambagize inkombe zawe ahagarutse ubuzima imana ihagutambagize uko byazamukaga mu nzu y'Imana niko ku nkombe byashibukaga Imana igira ibintu imereza ku musozi wawe igira ibintu bimera ku butaka bwawe ibi biti byahindutse ibiti by'iruhande rw'amazi ushobora kuba udakora ku nyanja ariko amasengesho yawe agatuma haba ubuzima nk'ibiti byo ku nyanja hari abantu bahiriwe kubera ko base babateganyirije hari n'abandi bahiriwe kubera ko birwanyeho barasenga Imana birashoboka ko nta munani wasigiwe ariko Yesu yagusigiye umunani rero aya mazi ya mu rusengero azatuma ubuzima buza ahatari umunani ahatari ubuzima ahatari amashuri aho amashuri atakoze ayo urusengero azakora ubuzima buzaza ijambo ry'ubuhanuzi rizakugira umugabo
mutahane na Yesu Yesu agendane namwe kanda yamazi mugende muyogamo muyogemo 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 mwarasenze murarengerwa mwoge muri yamazi imana batamagize inkombe zanyu mubone ibyo mwavunikiye mubone ibyo mwahanuriwe mubone ibyo mwasabye imana byamaze kugera ku nkombe meze nka zandogobe Sauli yashakaga yaramubwiye ngo zarabonetse hari ibintu bibonetse ku buzima bwawe none mwatashye mutahe mutahane na Yesu mutahe nimugoroba amateraniro abaguma hamuze kuhaguma ariko ndi kubona ndashaka guta Anishimu.